kuri regionale ariko turabizi ko tuzabatsinda gahunda no gutsinda umukongomani ntago kongomani ntago yaducika ntago yaducika nange mise mbumure zaguharari gutsinda cyane rwose nsumva nahabura cyane uzirangiza ryisiganga hose umubiri wose yeah uzaje zagenda wabunura oya ntago uzaba oya ntago uzaba wabunuje kuko uzaba bambaye irangi rya reshyo uzaba bambaye irangi eh cyane aho yego izi rero turongeye turagusuye kandi ndi hafi kubaha umuriro muri iyo filime mwitegemo umuriro kabisa bivuze ko no kuri Instagram naho uzagenda ubapdatinga day by day kugira ngo bagende ba babona ibintu uri kugenda ukora muri iyi minsi ngende umucuruzi ucuruza iki ucuruza ibyo kunywa ibinyobwa reka nongere ngusuhuze we mukunzi wa Iris Rwanda TV ndetse na Kigali Home TV nizere ko umeze neza cyane aho uri tuba tugenda tujya mu majyepfo amajyaruguru yose y'uburengero bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali hose tuhabera icyarimwe kubera kugiye kuri YouTube aho waba uri hose watubona ntibisaba kuba ufite decoder bisaba kuba ufite YouTube yawe kandikamo Iris Rwanda TV cyangwa ukayashyiramo Kigali Home TV ubundi ukagenda umera neza cyane ku bigano byacu Tatwakoze ni abakobwa meze fresh abakobwa batwika ewana ibintu ari sawa cyane kabisa ku buryo ukandi subscribe uzajya ubibona ibiganiro byacu bigiye bitandukanye birimo stories zigiye zitandukanye ndetse mu makuru yacu twibanda ku buzima bwite bw'abantu Nikuri Kigali Home TV nkuko kuri Iris Rwanda TV ho musanzwe mubizi ni ubuzima bwite bw'abantu ndetse ubuhamya film entertainment byose birahaba Murumva ko rero zicano zifatanyije muzabona ibintu byinshi buri munsi muzajya mubona byibuza inkuru imwe igenda ibereka ukuntu ibintu bigiye bimeze mu duce tugiye dutandukanye tugize igihugu cyacu cy'u Rwanda nkubwire ko rero ukomeje kugenda uhabwa ikaze duhuye nanone na wa mukobwa twahuye ejo ni kutubwira ngo mu karere ka Nyababa sinzi nimba karere yarakamenya ariko reka twongere tumubwire rizi bimeze bite mani meze fresh meze neza cyane abafana baba ariko bagukunze bariko barimo baratubwira ngo uyu mukobwa mu mutugarurire niyo mpamvu twagarutse nanjye ndahari kugira ngo bayi ibindi biganire bishyashya aho muvuge ngaho mukoma amashyi kandi muyashyiraho ngaho muri comment kugira ngo tubibone ko turi kumwe rizi ugarukanye iki none uyu munsi nta kidasanzwe ikiza muko burera ndi kuyikunda cyane burera iri imbere cyane iyi burera buriya kuyibona mu mugeni bisaba ngahe kuko ndi nkurikije ukuntu nkurikije akobwa beza nagiye mpabona ngiye byantunguye cyane sinzi wakibariza se umukobwa nk'uyu ukubiye gutya muri burera zika kubiye inshuro nka 70 inshuro 70 akubiye 70 urumva ko bitoroshye cyane bigiye bikomeye cyane ariko reka nkubwire ko rero akomeje kugenda uhabwa ikaze mu biganiro tugiye kugenda tuganira na Rizi Rizi Jean ubundi twahuye rero arimo aratubwira ko ari mu karere ka Burera ariho mu rugo nanone yakomeje kugenda atubwira ko rero akunda gutembera no gukora cyane siba bitubwira niko rero watubwiye ukunda gutembera uyu munsi rero uraza kudutembereza nita ku rugezi nituva mu kiganiro tureta duhahitira ntujye tuzaza kubafatira inkuru yo kurugezi ijyanye nyine nibyo turi bo tugiye kubakorera nabashije kuba navuga ibiki ubwo ibyo turajya kubakorera ni ibanga rikomeye cyane ibundi se abantu bagiye muri parike bagiye gukora iki gusura ingagi bagiye gusura imbogo cyangwa bagiye kureba imvubu uko aba yamazi buriya ariyo ni imvubu ngo ntabwo rero nabonye imvubu ubonye imvubu umva ubundi ari nk'ikintu kimeze gute imvubu nyine numva nyine ari ikintu kimeze nk'inka kiryana ariko kimeze nk'inka sizibyo nyaba buze imbogo se imbogo ntago mbizi ubwo ngubwo ngo bavuze nk'impara imasi yayindi ifite amaguru maremare cyane oya
ako nagasumba cyane cyangwa se twiga twiga ko kitabita twiga nago mbizi nago nziko ntago nzi kubitandukanye igira amaguru maremare bayita girafe igira n'akajosi ihagarara igasara uduti ihagarariye meze neza bidasabye ngo yurire niyo ngiyo yego imparage rero niyandi igira amabara nyamaswa igira utubara dusa neza tutuwaperi nuko utayifana wari umureyo warabitubwiye ubushize wabwire kereyo siporo ndayikunda cyane bivuze ko ejo bundi hari match rukombye muri international break hari match ya Rayon Sports na ekipe ya AS Vita Club yo muri Kinshasa bazakinira Kigali kuri regionale ariko turabizi ko tuzabatsinda gahunda ni ugutsinda umukongomani ntago yaducika nanjye mbise mbumureyo rero ntago babyoroshye ariko Elizabeth ati umukongomani ni ukumutsinda uzabuhara ariko mutsinze cyane rwose sumva nahabura cyane uzirangiza aryisiganga hose umubiri wose yeah uzagenda wabunuje uzagenda oya ntago uzaba wabunuje kuko uza bambaye irangi rya reyo uza bambaye irangi cyane aho yego izi rero turongeye turagusuye zenye turagusuye rero abakunzi bacu baravuze bati uzamugarure cyo gitumye tukugarura twaravuze tuti reka tugerageze uko biri kose nubwo twagiye tugeze mu karere ka Rubavu ariko turavuga tuti reka tugaruke turebe ko twagira turebe ko twakomeza kugenda tuganira nawe yego ya filime harya irasohoka nanone irabura iminsi mikeya sabura iminsi mike igasohoka yego tuyitegemo iki kuko abantu bose banyandikiye kuri WhatsApp banyandikiye kuri Instagram bambwiye bati filime iri hehe ubu ngubu nicyo nirwo rugamba ndiko rwanarwo ya ariko igihe twabahaye ntago cyari cyagera yego ako nikigera filime izasohoka yego reka none twibutse abakunzi ba Iris Rwanda TV ko filime tuzayihostinga kuri YouTube tukayishyira no kuri Facebook kuri page yacu yitwa Iris Rwanda TV dufite na page ya Facebook ifite abafollowers basaga hafi bajya kugera hafi mu 500 urumva ko mukomeze naho mujye mukandeho hacyo filime zacu zose tuzistreaminga kuri YouTube tukayishyira no kuri Facebook hose wajyaho iyo mwezo mwabonye kuri YouTube sica no kuri Facebook urumva ko ibintu ari wane ibintu ni wanene gira icyo ubwira abafana bawe rero batubwiye ngo tugaruke tuze kugoje kukureba abafana banjye ndabakunda cyane kandi niteguye kuzaba ibindi birenze ibyo ndi kubaha cyane ni show n'umuriro ni show byiri okay Instagram yawe badusabye ko wazajya bakorera live hajye bakorera wajye bakorera live nabo bakamera neza ukajye uganira nabo nyine live babyifuje ndizera ko rero utazabatenguha kandi ndi hafi kubaha umuriro muri iyo filime mwitegemo umuriro kabisa bivuze ko no kuri Instagram naho uzagenda updatinga day by day kugira ngo bagende babona ibintu uri kugenda ukora muri iyi minsi yego hari umuntu watubwiye ko ufite business hari umuntu watubwiye ko Riza afite business nyabuna ako karo ntago nagataruka ese ukora business yese self sponsored self business no buhe bwoko hari abantu bakora business wamaze business ariyo ntayikubwira ati ngenzi ko nkora business gusa we business yawe ntago yaba ari ibanga ya ngenda umucuruzi ucuruza iki ucuruza ibyo kunywa ibinyobwa ibinyobwa n'ibyo kurya nange banga ibyo kurya bisembuye manza bitabaho ibinyobwa byaguhita nahari nibyo kunywa bisembuye ibyo kunywa bisembuye ibidasembuye se byo ntago mugira nk'abantu nkatwe tushobora ka fanta abantu nkatwe dushobora utuntu tw'utuji ji de pomme n'utuntu nk'utwo nabyo turabigira ama ji de pomme okay murumva ko rero arizi yiteje imbere business yawe iherereye hehe
Musanze. Yeah. Musanze. Kuga wose bo mukinya babako bari gukorera Musanze ra. Byo bintu, byo bintu bisobanuye iki? Kandi ko mukinya baba ko mbona ni kwa kabi. Ni kari yako kari hejuru. Mukinya baba nasanze kubiye. Sanzi kwe nubwo ubushize watubindikiranyije ukadutaba mu bishanga ariko noneho naje nambariye noneho kukubaza byinshi yego abafana bawe rero bakubona ku mbuga zawe zo warazibabwiye ariko wazisubiramo kugira ngo babashe kugenda bamenya nyine amakuru yawe umunsi ku munsi ndetse abakeneye kuba babana serivisi wabagezaho ibinyobwa kuko ndakeka na home delivery nayo urayikora kora na home delivery yego rwose niho yikorera ninjye yikorera ntabwo utuma undi muntu okay bakubite IG yawe Facebook ongera uyibibutse kugira ngo bimere neza n'abashyashya baze kujya bayibone ya imbuga zanjye zose amazina nyiriza kamikazi niho mwambona nyiriza kamikazi buse nibasangaho wa muriza wundi cyangwa we ntago bakurinzaga ninjye nyine niwe wenyine witwa iryo zina abandi na kandi nabakuye ya hariho na mafoto yanjye ntango umuntu ugufana yakuyoberwa kandi nabakuyitirira ya abandi naba ari kugenda banyitirira icyamamare ehehe ko ahiye ubundi aririza kamikazi gatumenyereye umunyamiziki niyo mpamvu urimo ndavuga ese yego ngo warashaje kandi uracyari muto sinzi iyo yagiye ariko ne turamushaka kugira ngo nawe tujye dukora neza cyane nawe tube twa nawe niba dukurikiye nyine amenye ko ari abamusigariyeho ntabwo yazimye ntabwo ntabura kumufana yego of course reka rero ankomeze mbwira abakunzi rero ba Iris Rwanda TV ndetse na Kerehome TV gukanda subscribe kandi ka subscribe siko k'ingenzi nyabo gakande mukande subscribe share comment turazikeneye zanyu rwose okay ibintu bizavuze nta kintu narenze ikintu narenze ni ukuvuga ngo mbifurije amahoro y'Imana basezere duhita twigenda twe tuguceyo tugenda twe tujya dukomereza ku rugezi kugira ibintu bimere neza cyane aha amahoro y'Imana abane namwe kandi mugume mu flowing ku mbuga zanjye zose niriza kamikazi ndabakunda cyane yego rero amahoro y'Imana akomeze abane namwe